Irango ari umukino mwiza twari twawiteguye neza twari tubizi ko tugiye gukina na adversaire birumvikana umaze iminsi ari mu bihe byiza ukimara kubona qualification ya Champions League kandi na none adversaire birumvikana defending champions wa shampiyona turimo gukina so twari twiteguye neza kandi irango mugenda tutatangiye neza umukino gusa game plan yacu nabwo twashatse gutangira tubatakira iwabo twategerezaga ko baza hagati kuko byo twari twarabonye muri match zabo ebyiri zishize ariko birumvikana ko ikosa rimwe twakoze yo kudashyira pressure kuri Shaibub birumvikana umukinnyi ufite experience nkuriya imbere y'izamu ngira ngo yagomba kudukosora kuriya kandi niko byagenze gusa ntabwo twacitse intege match yakomeje kuba nziza appel ya l'équipe nziza ntabwo navuga ko ya l'équipe mu by'ukuri yoroshye gutsinda ya l'équipe nziza natwe twari beza bagize ibihe byabo byiza natwe ibihe byacu byiza twagize cyane cyane muri second half ngira ngo twari équipe nziza twagerageje no kure mu buryo bw'ibitego nubwo wenda ntazi neza niba offside yari yo simbizi ntago nari magaze nashobora kubijija na penalty nabonye abakinnyi bareklama birumvikana bo bari hafi ya action ibyo nabyo nibyo kureba kuko biragoye guhitaga kanya uvuga ngo yari yo cyangwa ntago yari yo so ngira ngo twagize amahirwe natwe kuba twagaruka mu mukino kuko twanahinduyemo n'abakinnyi birumvikana second half twaje twakoze impinduka zigera muri eshatu zidufasha ku cyane cyane gutangiza umupira neza inyuma tuvuye inyuma pasi tuzanamo Jibrin ndetse na twazanye Jibrin tuzana pasi ndetse na Zidane tumushye tumuhindurira umwanya kuko Karno ngira ngo wenda ntabwo mashya mugendekeye neza gusa na mugenzi ndetse na wajemo so baduha ibisubizo tugerageza guhindura uburyo bw'imikinire ngira niyo mpamvu twageze no kwizamu wenda kenshi tukadomina muri possession ngo twateje ibibazo APR muri second half cyane ariko nkuko mnabivuze nanone ntabwo yari ekipe yoroshye gutsinda nayo ni ekipe nziza ifite abakinnyi beza ntabwo rero ko amahirwe ntabwo yari ayacu amahirwe yari ayabo kuri uyu munsi twaba felicite birumvikana matchinging bifite tension nyinshi cyane birumvikana ko hariho tuba tubona nk'abatoza wenda abakinnyi bari mu kibuga batabibona so ya Rutanga yamubwiye ati wenda kuki utakinnye hano undi ntiyamusubiza neza birumvikana nanjye nk'umutoza nagomba kwinjiramo kandi koko byo Rutanga yavugaga byari byo hari ibisubizo byinshi birenze ibyo yagiye gushakisha ariko n'umupira burya nawe ibyo yatekereje kandi rimwe na rimwe umukinnyi natwe tumushishikariza gufata ibyemezo kandi siyo wavuyemo gusa nyine havuyemo Karno havamo ndetse na sinwo kwibuka neza yasi na Chukuma kuko nawe nubwo atabonye imipira myinshi nawe ariko byari ngombwa ko tumukoramo kugira ngo tuzane abakinnyi bagifite imbaraga kandi bagerageza kwihuta bagana imbere